Ntago ngutinya, ntago ngusaba imbabazi. Nshyizeho umucyo. Fata iyo videwo ndi mu gitsina cy'umukobwa, nacometsemo ururimi, nashishikaye, mfite n'igikoresho cy'abagabo, uyishyire hanze nk'uko wabivuze. Wavuze ngo ndabura gato ngo ninkumenyera, ndakumenyereye. Ino live nyikoreye wowe. Ariko man. Nakubwiye ngo iyo ibi ndi kuvuga, iyo mbishyira kuri YouTube channel yanjye, nari kubona amafaranga menshi menshi cyane, ariko ntabwo ndaha gucuruza ubugoryi. YouTube channel yanjye izacaho ibintu bizima, izacaho ibintu byiza, izacaho ibintu biruhura abantu mu mutwe. Ntabwo izigera icaho. Nagusabye imbabazi mbikuye ku mutima wanjye. Si wowe wenyine nasabye imbabazi, nasabiyemo n'imbabazi n'abandi bose nzi nagiye mbabaza ku bw'iyi social media, uri kumva? Ariko urangije uvuga ko imbabazi twagusabye ngo bwari ubwoba. Ninde ugutinya? Ubona utinyitse? Irebe, genda muri miroir, uhagarare wirebe. Ubona utinyitse? Ngira ngo wabyumvishe. Ariko reka tugaruke ku bindi. Buriya nubwo nanga abatinganyi, urumva? Yego. Aho ngaho Buriyane, buriya nta muntu, buri umuntu ubashije kuba yaca bugufi agasaba imbabazi, urumva? Yego. Uramubabarira. Yago yakoze amakosa, sibyo? Yakoze ayahe makosa ku buryo wumva ko nawe ku giti cyawe Buriya yaba umuntu yakoze gusa amakosa? Buriya umuntu ugusabye imbabazi utabimusabye, nta n'akandi kantu, Nta n'iki, nta nta n'akandi n'ikiguzi. kantu kabisembuye, yenda ngo uvuge ngo hari ikimusembuye, umuntu akicara akavuga ati: "Mbabarira Yago, dore ibintu byagenze gutya na gutya, Ndagira ngo ariko umpe imbabazi." ndagira ngo birangire." Birangire. Kandi biravugwa ko Briane na Yago bari inshuti Byatari magara. Ku buryo Niba uretse Briane yaricaye agateke, agasubiza inyuma bya bihe bye na ba Yago, agasubiza inyuma umubano bagiranye, Afite abana afasha. Iyo foundation Yago yayishyizemo Uruhare. ikiganza cye cyangwa se uruhare. Yabigizemo uruhare. Rero Briane yahaye agaciro umubano babanye. Yego, urwango rwabo rwari rumaze amezi menshi, ariko Briane buriya yaricaye aha agaciro umubano bagiranye mbere, atesha agaciro icyatumye baba abanzi. Aravuga ati: "Ngomba gusaba imbabazi uno muntu, birashoboka ko namuhemukiye, kandi ngomba kumusaba imbabazi imbere ya kamera," kuko gushwana kwabo nabwo byabereye imbere ya kamera. Sibyo? Yego. Dore ikosa rero Yago yakoze. Yago yongeye kugarura za nzika. Yabonye Brian yamuvuzeho. Buriya Yago sinzi niba ari ugutinda kubabarira, Erega ariko yagakwiye kuba yamubabarira reka pe. nkubwire gatoya. Urabona Yago yagiye Uganda. Ageze Uganda, ba bantu yaburesingaga hano mu Rwanda bahita yes. Ikaze nanone, ndabasuhuje, mbahaye ikaze mwebwe mudahwema gukurikira ibiganiro bya Feza TV Show. Wowe wakoze subscribe, uri uw'agaciro. Ese urimo Ngo uraseka iki? Ngo ni TV show, ni TV Rwanda. Ibyo twavuga byose ni uko byumvikana, sibyo? Mwana. Ibyo twavuga byose birumvikana. Icya mbere ni uko aba yarakoze subscribe, akurikira ibiganiro, akumva n'umusore mwiza Rukundo nkanjye uri hano inyuma kuri uri guhostinga. Se wababwiye ukuntu Ubuhanga bw'ibyuma. Wababwiye ukuntu ibintu bimeze ubundi? Banyarukire kuri Rukundo TV nabo bakore subscribe. Rukundo Abakunzi TV? bawe. Ni Rukundo TV ni Rukundo Empire. Rukundo Empire. Ni kimwe nuko nanjye wavuze ko ari show. Mbese uri kunyishyura mbese? Nabikoze nyine, none se ngiye ko wabimvangiyemo. Hanyuma Feza, umeze neza? Meze bon. Wagira ngo nibwo ukibyuka, ariko ko ndi kukubona kuri kamera wagira ngo nibwo ukibyuka. Uzanye iki rero nonaho ukibyuka? Ni amatiku. Amatiku ni ibigize? Amatiku, ibivugwa hanze aha. Mbese ni ibivugwa uzanye? Ibiri Nyagasani. gutrending. Ese ibintu bivugwa se, mwana yanjye, njye ninyibe bora ikintu ninya cya mbere ni ibintu bivugwa. Ubitinyira iki se wo? Nyine urumva biba bigize nk'icyaha ngo ibivugwa, zana Icyaha ibintu se gute? Zana ibintu bifitiye proof kugira ngo abantu badukurikira. Proof ya mbere ni uko birimo kuvugwa na ba nyirabyo. None se uragira Na ba ngo nyirabyo. Uragira ngo nzane proof yihe ihita irenze ibyo ba nyirabyo bari kwikorera? Ngaho nguko, Feza, wari umeze neza? Meze fresh. Umeze fresh, ariko ubundi nk'umuntu yenda hari nk'umuntu hano na, ariko se buriya abantu bose banditse comment wabona ubisubiriza? Nanjye kuvuga ngo njye mbagusubiriza, ariko nsanga ntafite izo nshingano. Oya, nta nshingano ufite zo kunsubiriza abakiriya cyangwa abafana. Abakiriya se ucuruza iki? Curuza iki? Curuza umunwa. Ucuruza umunwa mbese. Eh. Hanyuma Feza, oh, mbe buriya abantu badukurikiye rero ntibazi no kugira ngo hari ikindi kintu yenda kituzanye ahangaha. Ikintu kituzanye ahangaha, tugiye kuvuga ku bya DJ Brian ndetse na Yago. Yago ukomeze kwibasira DJ Brian ya Jihad, urumva? Mbega yibasiye team y'abatinganyi. Se nawe urahamya ko ari abatinganyi? Kase wowe ubyitegereje ubona? Oya. Noneho Oya, reka tuvuge ibintu dusubire ibindi. Mwana, mujye mureka imikino nk'iyo ngiyo. Nyine ndakubajije. Wowe ubyitegereje neza se ubona ari ibiki? Nyine njye ndakwibarije. Kuri wowe ku giti cyawe. Wowe ubona watera inda Brian akabyara? Kandi afite umwana. Yari akiri umukobwa, yari akiri hasi, atarisobanukirwa, atarabona amafaranga ngo ajye mu bishuko by'iyi si. Ariko aho amafaranga abonekeye, se yitamo ibyana. Man, Brian ejo bundi sinabonye hari icyana Yigeze cyaje kwandikira se cyaje ngo akwitemo? Oya. Se, hagize n'umutinganyi unzana ibyo bintu agaswingingi. Wamuha, wamuha. Njyewe uburyo nanga abatinganyi. Ubangira iki se ko ari abana beza? Abanga. Ndetse byibura kuva wabaho, kuva wakwitwa wowe, wakwitwa Feza, wari wahura n'umukobwa w'umutinganyi? Guhura mu nzira twarahuye, ariko twarahuye nyine mu nzira tu. Wari watereta? Ashaka no kunyiyongoza, mwana. Kuva wabaho wari watereta Uzi ko n'umukobwa yashatse w'umutinganyi? no kuyinyiyongoza. Yashatse kugutereta? Ii. Yakubwiye ngo iki? Ego, nuko nk'ubu story. Tubwire. Nari ntuye hariya Kabeza ku muhanda ujya Kicukiro. Hari agakobwa kameze nk'akagabo twari duturanye, kaza kunyiyongoza. Karaza kakazajya kaza mu rugo, noneho kabwira murumuna wanjye. We, uzi ko abatinganyi batagira n'isoni? Abwira murumuna wawe? Ngo mva ngo mukuru wawe ngo naramukunze, ngo man, ngo ubu nzabigirene. Noneho ngenda ndamwegera, ndamuganiriza: "Se wa mukobwa we, wankunze ute?" Ngo: "Man, ngo njye nkunda abakobwa tu." Ndamubwira: "Se ukunda abakobwa, ubu ngubu nta muhungu mufite muteretana?" Ngo: "Man, ngo abahungu sinjya mbiyumvamo, ngo niyumvamo abakobwa." Ariko Urumva? akubwira ari umukobwa mugenzi wawe w'igitsina cyawe. Ndamubwira: "Se ubwo gahunda yo muyigezeho mubigenza mute?" Bigenda gute? Mbese ushaka Arambwira ngo: "Uzampe mbikwereke." Ndamubwira ati: "Gaswe." Ngo uramubwira? Ndamubwira ngo: "Gatsindwe." Nyagasani, nyagasani! Nyuma yaje kugaruka, uzi ibintu yazanye? Yaje afite, azanye rabero, ariko yari n'umutinganyi ukennye. Ariko barawe, yari umutinganyi ukennye pe. Yazanye rabero, Y'abakene. Turabero dutoya, twa turabero dutoya. Aje kuguha? Yari aje kuguha? Azana agakomo. Arangije akazajya ambwira ngo: "Ngewe ngo nkoresha abana b'abakire ngo siporo, ngo nkabigisha karate." Ariko akubwira bikagufasha iki se wowe yari ari kubibwira? Nyine ngo ubwo yenda yumvaga yenda byankurura, ariko Byagukurura ngewe kugira ngewe ngo ibyo ube bintu wabasha byo ni kubijyamo. ibiki se? Ngo: "Mwana, ngo ndagukunda." Uzi ikintu cyabaye? Najyaga mbona aje mu rugo nkahita ngenda. Ugahita uva mu rugo iwanyu? Nkahamusiga. Ugahita ugenda? Ni uko yancitseho. Ngo akoresha siporo ngo abana b'abakire. Ese ibyo yabimbwiraga kugira bigende bita? Akazi ke karandebaga. Yagiraga ngo bigukuru. Abatinganyi rero wagira ngo barabanza bakabakoropa mu mitwe mbere. Yagiraga ngo babikubwire uhite wumva ko nyine ari umukire, kugira ngo niba Kirese ibyo ni ibiki? Hakiza iki? Yari umukene, nta kenda uriya mukene. Nyamara yari afite amafaranga, mwana. Ata. Nta nubwo yari akunditse. Hanyuma wowe ukibara kumva ngo hasigaye habaho abakobwa b'abatinganyi, we ubifata gute cyangwa se Wa muntu we. wabyakiriye gute? Bintera isesemi kurenza ibindi byose. Nicyo kintu kintera isesemi. Niyo mubonye gutya kuri video ari kwikaraga asomana n'undi mukobwa, mba numva naruka. Ngo iki? Iyo umubonye? Mubonye gutya kuri video ari nko gusomana n'undi mukobwa, shamba numva nanaruka. Uba wumva wanaruka? Ase Feza, ko numva waba warakaye? Man, bino bintu bimaze gufata indi ntera muri iki gihugu. Bibaye ngombwa aba bayobozi bakarebye, ni ukuri kw'Imana, ejo igihe kizaza. Ngo akubwire ko ibitekerezo Ejo hazaza yenda uzamubwire ko yenda azicara muri sena agatekereza neza. Reba nka kiriya ngo ni cya Moshions, si cyari ngo baragipanuye, baragipanura, baragipanura, none byarangiye cyitaye mu kagozi. Hanyuma Kirimo kwifashisha ngo ndwaye mu mutwe. Urwaye mu mutwe, urwaye mu mutwe iki? Oya, iyo urwaye Umutwe washyiragamo iyo urwaye mu mutwe, ibiyobyabwenge. Uretse gato, iyo urwaye mu mutwe hari aho bakujyana bakajya kukuvuza. None yarwaye mu mutwe, yabimenyeye muri gereza. Azabimenyerayo ntacyo. Yarabimenye ahubwo ngo Uretse gato, yabimenyeye muri uretse gato, gereza. Uretse gatoya. Twigire tuve kuri uwo nguwo, twigire ku bya DJ Brian. Warayumvishe live ya DJ Brian aho yari ari gusubiza Yago, aho DJ Brian yari yarasabye Yago imbabazi? Ngira ngo warabyumvishe. Reka ndagira ngo nkumvishe akantu hano gatoya cyane, aho DJ Brian yari ari gusubiza uwitwa Nyarwaya Innocent cyangwa se Yago. Yago. Uretse wumve, yatangiye amubwira ati: "Hano mfite video yawe uri kurigata muri wagwan." Uretse wumve. Fata iyo videwo. Ntabwo nkwinginga, ntabwo ngutinya, ntabwo ngusaba imbabazi, nshyizeho umucyo. Fata iyo videwo ndi mu gitsina cy'umukobwa, nacometsemo ururimi, nashishikaye, mfite n'igikoresho cy'abagabo, uyishyire hanze nk'uko wabivuze. Wavuze ngo ndabura gato ngo ninkumenyere, ndakumenyereye. Ino live nyikoreye wowe. Ariho, man. Nakubwiye ngo iyo ibi ndi kuvuga, iyo mbishyira kuri YouTube channel yanjye, nari kubona amafaranga menshi menshi cyane, ariko ntabwo ndaha gucuruza ubugoryi. YouTube channel yanjye izacaho ibintu bizima, izacaho ibintu byiza, izacaho ibintu biruhura abantu mu mutwe. Ntabwo izigera icaho. Nagusabye imbabazi mbikuye ku mutima wanjye. Si wowe wenyine nasabye imbabazi, nasabiyemo n'imbabazi n'abandi bose nzi nagiye mbabaza ku bw'iyi social media, uri kumva? Ariko urangije uvuga ko imbabazi twagusabye ngo bwari ubwoba. Ninde ugutinya? Ubona utinyitse? Irebe, genda muri miroir, uhagarare wirebe, ubona utinyitse? Ngira ngo wabyumvishe. Ariko reka tugaruke ku bindi. Buriya nubwo nanga abatinganyi, urumva? Yego. Aho ngaho Buriyane, buriya nta muntu, buri umuntu ubashije kuba yaca bugufi agasaba imbabazi, urumva? Yego. Uramubabarira. Yago yakoze amakosa, sibyo? Yakoze ayahe makosa ku buryo wumva ko nawe ku giti cyawe Buriya umuntu yaba gusa yakoze amakosa? Buriya umuntu ugusabye imbabazi utabimusabye, nta n'akandi kantu, Nta n'iki, nta nta n'akandi kiguzi. kantu kabisembuye, yenda ngo uvuge ngo hari ikimusembuye. Umuntu akicara akavuga ati: "Mbabarira Yago, dore ibintu byagenze gutya na gutya, Ndagira ngo ariko umpe imbabazi." ndagira ngo birangire." Birangire. Kandi biravugwa ko Brian na Yago bari inshuti Byatari magara. Ku buryo Niba Brian yaricaye agateke, agasubiza inyuma bya bihe bye na ba Yago, agasubiza inyuma umubano bagiranye, agatesha agaciro ibyo bapfuye, agaha agaciro wa mubano, sibyo? Yago yagakwiye kuba yaha Ongeraho ngo bakoranye n'ibiganiro byinshi cyane na foundation DJ Ya Brian, Brian. bavuga ko. Afite abana afasha. Iyo foundation Yago yayishyizemo Uruhare. ikiganza cye cyangwa se uruhare. Yabigizemo uruhare. Rero Brian yahaye agaciro umubano babanye. Yego, urwango rwabo rwari rumaze amezi menshi, ariko Brian buriya yaricaye aha agaciro umubano bagiranye mbere, atesha agaciro icyatumye baba abanzi. Aravuga ati: "Ngomba gusaba imbabazi uno muntu, birashoboka ko namuhemukiye, kandi ngomba kumusaba imbabazi imbere ya kamera," kuko gushwana kwabo nabwo byabereye imbere ya kamera. Sibyo? Yego. Dore ikosa rero Yago yakoze. Yago yongeye kugarura za nzika. Yabonye Brian yamuvuzeho. Buriya Yago sinzi niba ari ugutinda kubabarira, ariko yagakwiye kuba yamubabarira reka pe. Nkubwire gatoya. Urabona Yago yagiye Uganda. Ageze Uganda, ba bantu yablessingaga hano mu Rwanda bahita bagira ute? Bahita mbese bahita bamera nk'aho bamuvuyeho, kubera ko urumva niba yaragiye Uganda, za views yabonaga hano mu Rwanda, yakundwaga n'umuntu, yari umuntu wakundwaga n'abadiaspora, akundwa n'abantu baha mu Rwanda, twaramukundaga cyane. Yewe turacyamukunda bamwe. Reka Bamwe nkubwire, ntibaramuvaho. nta rukundo rw'Abanyarwanda, reka nanabivuge gutyo. Abanyamukeba we ni Mukeba we ni DJ Brian. Ese bakeba gute bahuje umugore? Oya, ntibahuje umugore. None se reka nkubaze, iyo bavuze Rayon Sport na APR kaye, mukeba bahuje umugore gute ubwo? Ibyo ntabwo mbizi, Twebwe ikintu nyine iyo None se Brian ko agiye mu bunyamakuru, iyo uvuze mukeba, bavuga ngo uretse ni gato mukeba we nkubwire, gute, uretse ko gato yari nkubwire. DJ, undi ari umunyamakuru, ari n'umuririmbyi? Uretse gato. Brian yigeze aririmba? Nyine uretse Brian gato mbanza yigeze aba ngusobanurire mukeba icyo umunyamakuru, yabaye bivuga. mukeba Uretse gute? gato mbanza ngusobanurire. Impamvu Rayon na APR biba mukeba Nuko baba nuko bahanganye, kandi bahanganye DJ ku Brian kintu rero kimwe. Na DJ Brian na Yago rero Rwose bagize ni imipira. Uretse gato. None DJ Brian ni umu DJ, Yago ni umunyamakuru akaba n'umuhanzi, ni gute yaba mukeba w'umu DJ? Nahise ntafite channel DJ Brian. Ayifunguye ejo. None se Urumva aka kanya amatiku umugize yatangiye mukeba se ryari? gute? Amatiku yabaye na Brian ataragira channel. Ariko amatiku twabonye ntabwo ayo twabonye yari arenze aya ngaya turi kubona ubu ngubu. Amenshi ni ayahe? Ni ay'ubu ngubu, biri kuvuga yuko none hagiye kuzana Ntabwo video. araba menshi kubera ko ariyo bigitangira. Ahubwo nibadutemo n'izo video twirebera umupuri wa Brian w'abo bakobwa, w'abo bagore, ngo sinzi ngo yarabasenyeye. Ariko umugore niba reka mbaze icyo kintu. Umugore ufite umugabo, gutajya gutambikiza imbere y'umugore ngo akamushyira ngo indimi ngo mu gitsina, ibyo byose si ubundi bugoryi? Ahubwo se- Niba yarasenyeye uko k'uwo mugore, uwo mugore ni ikigoryi, ni igicucu. Reka bamusenyere rwasenyutse gakeya. Ujya mu batinganyi gute wa gicucu we, ngo uri umugore wubatse? Ase bari bamufatira rego, burya umuntu iyo utaramufatira mu kintu ntabwo wavuga ko ari cyo. Ahubwo se Reka baze bazisohore. Uretse gato nkubwire se, wowe kuri channel yawe, yenda abakunzi bawe bagukurikira hano kuri Feza TV Show, niyo ari TV Show, umupuri wawe tuzawubona ryari? Mana, reka imikino. Umupuri wanjye se uza hano? Tubwire nyine niba uwo mupuri wawe nawe tuzawubona. Byihorere, njye nta matiku njyamo ku buryo navuga. Se ubu wamfata videwo? Ubu se uri mu rusengero? Ubu wamfata videwo? Wowe buretse gato, ubu uri mu rusengero? Ntabwo ndi mu rusengero, ariko njye ntabwo wamfata videwo. Uzayifata nawe. Njye se ndi umusazi? Hari uburwayi bwo mu mutwe mfite? Ningira uburwayi bwo mu mutwe nzayifata. Ariko mu gihe uburwayi bwo mu mutwe butari bwaza, ntabwo nzayifata. Icyo cyo ndakigusobanura. Bivuze ngo umunsi tuzabona Narwaye mu warwaye mu mutwe cyangwa Muzawubona wafashe rwose. akavidewo kawe. Uzamenye ati: "Oh, rwose zasose uyu nguyu noneho." Zabaye 100 zawe. Zasose kabisa. Iyo zabaye 100 ngo zirasota zikajya ku ruhande, ubundi ukifata iki? Videwo. Hanyuma turi kugana ku musozi w'ikiganiro. Mu minsi yashize mugenzi wawe witwa, wiyita ngo ni Jackie. Mugenzi wande? Mugenzi wawe. Njyewe? Eh. Mana, ijya ugira ibintu uhuza n'ibidahuza, urahuza ibintu bidahuza. Ni nk'irgiriye ibyo ngibyo uvuga, mugenzi wanjye, nk'amazi n'umuriro. Jack ntaho mpurira nawe, akora uburaya, yarabyivugiye, yaje imihanda avuga ngo akora uburaya. Wowe ukora iki se? Njyewe? Ahubwo uzi ko uri ikigoryi. Uzi ko twahita dusoza ikiganiro se? Neza, ngende ndi mugenzi wa Jack, ubuze ngiye kuvuga ibyo Uzi ko nkora. twahita dusoza ikiganiro? Cyane, tushake tugisoza. Urampuza na Jack wowe? Uretse ngo pureyingira akantu kari aha ngaha, numara kukumva ngo Pureyinga twumve, reka kumpuza na Jack. Jack ibyo akoze si ibyo nkora. Uretse wumva aha ngaha. Oui. Yes. Mama, umeze ute? Meze neza. Abantu bari kumbwira ngo ntabwo unzi. Ubu ndi mu kiganiro, bamereye nabi, bari gutera comment, ndi kukuvugira. Pozinga twumve, uwo ninde? Uwo ni undi yarahamagaye? Bamereye nabi rwose. Uwo ninde Jack yarahamagaye? Yarahamagaye Scovia. Ariko indaya zarasaze. Ariko harimo n'agasu, hari ibintu ubundi abana baba bararerewe ku mihanda. Urumva? Yego. Abana baba bararezwe nta babyeyi naki, ari ibintu byirera, byiyobora, biri aho ngaho. Hari uburere ubundi baba batarahawe cyangwa utamuha akuze. Buriya arebye abona Scovia yabyara umuntu umeze nka Jack wiyandarika bingana kuriya, ku buryo mama komeza mani. Uretse komeza gato. Twumve ibyo yavuze. Oui. Hari ibintu urimo gukora bitari ku mwanya nkwiye kuba nkoraho. Ubutaha ntuzongere guhamagara umuntu kuganira mutumvikana. Urakoze cyane. Uri kubyumva aha ngaha? Yaramusebeje, ariko Scovi Uri kubyumva aha ngaha? Mbaye kure, mba nkukoze mu Yaramubwiye ngo hari ibintu muri gukora, muhamagara abantu mutigeze muvugana. Uri kunyumva neza? Ntabwo nagakwiye kuba muri uwo mwanya. Ntuzongere kugira ute kumpamagara mu kiganiro ntigeze mugira ute mvugana nawe. Ese nkawe, tuvuge urugero, None se reka tukiri buretse aho gato, ngaho. Ziba, buretse gato. Ntazibye. Iki Mubyeyi. kiganiro babyihangane, turi gutukana. Niwe wanzanye mu bintu byo gutukana. Nta kibazo. Uri kunyumva neza? Ntazibye. Ese wowe birakwiye ko nk'umwana nk'uko Jackie ahamagara Scovia, niba umuntu yiyemerera ko ari indaya yicuruza ku muhanda, Yabishyize buretse gatoya, hanze. Akaza akavuga ngo ese birakwiye ko n'abantu babonye iyi video turi gupureyinga, babonye ko muri video mu maso ko ari umuntu wari ufitemo ubwoba, ko ari guhamagara umuntu nyine N'ikimwaro cyinshi, erega n'ikimwaro yaramusebeje. cyinshi. Urumva, n'ikimwaro cyinshi, binagaragara ko abantu babonye video ko yari afite ubwoba bwo kugira ngo abe yagira ute yasubiza Scovia yamusubiza. Arangije.